Jenoside yakozwe n'abantu sibyo uwabigize uruhare mu buryo bugaragara bikamuhama nabihanirwe, ariko utarabikoze nawe yizira ko ari muri bwoko bwayikoze nawe ngo wayikorewe yumve ko agomba kumwangira ko yaturutse muri bwa bwoko. Icyo gihe nabwo yabaye nka babandi bayikoze ntacyo yababarushije. Ugasanga umuntu basaza bawe nibo bakwiciye umugabo, basaza bawe nibo bakwiciye abana. Sinje kurata amoko sibyo, ariko amoko yabayeho, habayeho abatutsi bahigwaga n'abahutu, abahutu barabica, icyo gihe bahora ko bavuze ari abatutsi. Nagiriwe umugisha wo kugira amaraso y'abo bantu bombi. Nongeye kubashimira bakunzi ba Ukwezi TV, shimira buri wese ukurikira ari hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu n'abari hanze mu bihugu n'imigabane itandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu n'umwanditsi yitwa Liliane Musekeweya, umwanditsi w'amakinamico w'ibitabo n'ibindi byinshi bitandukanye. Yanditse cyangwa se aracyanandika amakinamico ku ngingo zitandukanye, ariko turibanda ku bijyanye n'ibihe turimo bijyanye no kwibuka. Nagira ngo mbere na mbere impamvu yatumye dushaka kumuganiriza ni ku bitabo by'umwihariko bibiri bifite aho bihuriye n'ibihe bikomeye amateka y'u Rwanda, haba jenoside yakorewe abatutsi ndetse na nyuma yaho mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge, ingaruka za jenoside, ibikomere n'ibindi. Nagira ngo wenda niba hari uko nkuvuze cyangwa se musobanuye ufite birenzeho watubwira, hanyuma ugatangira ukatubwira ko ibitabo byawe bibiri urahera kuri kimwe utubwire, ariko uzi no kutubwira ese imvano yabyo yabaye iyihe, hakubiyemo ubuhe butumwa, kuki watekereje kubyandika? Murakoze cyane Theo. Mu by'ukuri ibyo uvuze ntacyo ubeshyeho, ni umwanditsi koko nyine, kandi koko no ku mateka yaranze igihugu ya jenoside yakorewe abatutsi nyine nanditseho. Nyine ibihangano byanjye ndabyandika, nkandika ndi umuharanizi w'amahoro. Usanga ndi umuharanizi w'amahoro mu rubyiruko. Rero nkakora ubukangurambaga, mfite objectif mfite no kugira ngo nkangurire abantu guharanira amahoro iteka. Ubwo rero uburyo nagize inspiration yo kubyandika waruyimbajije. Mu busanzwe ndi umunyarwandakazi wabaga mu Rwanda. Jenoside yabaye mu Rwanda nari mpari, yego nari umwana muto, ako navutse mu 1985. urumva nari umwana muto, ariko nari umwana ubasha kubona, umwana w'imyaka 9 burya arareba akabona ibintu akabimenya. Wenda ntiwabuzi ngo amakimbirane ari guturuka hehe cyangwa se ibyago biri kuba impamvu yabyo ko burya ukiri umwana mu mutwe, ariko suko isasu utaribona ngo ubone ko ari isasu, suko impunzi ihunga ngo uyoberwe ko ari impunzi ihunze ubibona. Hamwe nyine no kugenda nkura, ngenda mbona ibigenda biba uko umuntu akura, uko ukura mu myaka ni nako buryo ukora no mu bitekerezo. Naje kugera igihe njya kwiga muri internat, ndangije primaire, njya kwiga ahantu hitwa Nyanza mu majyepfo, Nyanza ya Butare. Hari ikigo cyitwa Espanya. Ngeze muri Espanya nahagize inshuti nyinshi zitandukanye z'abana b'abakobwa, abana b'abahungu, nyine bimwe urabona hari amagroupe burya mu bigo by'amashuri abana bagira amagroupe bagendamo. Noneho nza kuza gusanga abana benshi tugendana ari abana babana n'ibikomere batewe na jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. 99% by'abo bana nagendanaga nabo bari abana b'imfubyi ku babyeyi bombi. Hakaba n'abandi bagiye wenda ari imfubyi ku mubyeyi umwe, ariko bose baragize ibyago byo kubura ababyeyi muri icyo gihe cya jenoside, ari jenoside bahitanye. Icyo gihe nkabona igihe kimwe twaga twishimanye nyine nk'abana, ariko hakaba hari ibihe bitubayemo bitoroshye, hakaza igihe cy'ihungabana rikomeye mu kigo, bagahungabana. Rero burya iyo umuntu wahungabanye w'inshuti yawe nawe urahungabana. Donc singe warotaga wenda mbona basa nk'aborohewe. Noneho birakomeza binjyamo cyane, nkajya mbyibazaho nkavuga nese urumva ibyo byatumye nkomeza gutekereza cyane ku mateka mabi yaranze iki gihugu ya jenoside. Abashuti banjye n'abana tungana n'iki ntago bishimye, kubera ko ngewe nagiriwe umugisha wo kuba Imana ikimpaye ababyeyi bombi.
ndongera ngirirwa umugisha wo kuba jenoside burya yarabaye, ariko jenoside ifite ubwoko bwayikorewe, ifite ikindi, ifite abayikoze, ikindi hari n'abayirokotse. Uwayikoze afite impamvu yayikoze, sibyo? Ibyo biranamureba ntabwo nyene no kubimenya. Wenda ku giti cye afite impamvu yayikoze, simbizi, sinamwitayeho. Icyo ndwanya nicyo yakoze ko ntabwo nkikigikiye. Uwayikorewe nawe afite agahinda ke yatewe, uwayirokotse nawe afite kandi icyatumye arokoka. Nibwo rero navuze nti iki kintu ni kibi kibaye mu Rwanda, cyabaye mu Rwanda bitewe n'ibyo ndi kubona nizo ngaruka n'ihungabana n'iki, ngomba kubyandikaho. Ese nimba Imana yarampaye impano kandi nkaba nkunda amahoro, kuki ntashobora kubyandikaho? Ndavuga nti ibintu ngomba kubyandikaho. Wenda mumbabarire umuntu wese wakurikiye iki kiganiro ntiyumve ko harimo kumukomeretsa. Sinje kurata amoko, sibyo? Ariko amoko yabayeho. Habayeho abatutsi bahigwaga n'abahutu, abahutu barabica, icyo gihe bahora ko bavuze ari abatutsi. Nagiriwe umugisha wo kugira amaraso y'abo bantu bombi. Bisobanuye ngo ugendera ku moko y'abahutu yumva ko agomba kujya kwikote y'abahutu ntanyishyiremo, ugendera ku moko y'abatutsi ntanyishyiremo. Abo bantu bombi tujyana isano kandi ya hafi. Uri kubyumva ibyo nkubwira? Nda hagiye uwo nkomeretsa rero. Nge nanditse bino bitabo ntitaye ku moko, nanditse bino bitabo nitaye ku cyo hari amakuru twumva, hari ubuhamya tubona, hari ibitabo byanditswe. Noneho hari ishyirahamwe ry'abanditsi b'u Rwanda ryitwa Ibarwa. Yeze gukoresha amarushanwa, ndi umunyamuryango w'Ibarwa. Yeze gukoresha amarushanwa jenoside ikirangira y'abana batoya. Icyo basohora agatabo kanditseho ngo impumeko, mugiye muri edisiyo Ibarwa mwagasangamo impumeko y'abana kuri jenoside. Munsi yanditseho ngo harabaye ntihakabe. Icyo gitabo naho kiri mu byanteye inspiration kugira ngo ntekereze no kugira courage yo kwandika. Ndangije ndandika numva binteye courage, ndavuga nti reka nsome, kuko ngiye n'ubuzima busanzwe ngiye nkunda gusoma. Ubwo ndasoma abana bwabo bitangira ati mwanyaje abana ni abamarayika, abana ni abamarayika. Ako gatabo ni umuntu akabona, no kuvuga ngo harimo ibyo abana bagiye babona. Hari abana bakubwira uburyo mama wabo bagiye nka jenoside yasanze mama wabo batwite, kandi ugasanga abanyina barahigwa, sibyo? Ugasanga abanyina babyariye mu buhungiro cyangwa se aho bihishe. Hari abana bakubwira uburyo bagiye babicira ababyeyi bareba. Ibi byose biranditse muri icyo gitabo. Hari abana bandika uburyo bagiye bihishahisha, hari abana bandika mu buryo bagiye bahishwamo, hari abana noneho uko ibyo byose nabonye muri cya gitabo bwa buhamya n'abana benshi cyane banditsemo. Shingiye kuri harabaye ntihakabe, kuri uwo mumeko y'abana muri jenoside babonye kuri jenoside nyine muri icyo gitabo, kuri ubwo buhamya burimo nongeraho ibyo abakolege banjye twaganiraga igihe niga muri Espagne, ibyo bambwiraga ibyo baciyemo. Nongeraho nanjye ibyanjye ibyo nagiye mbona nk'umunyarwanda wari mu Rwanda. Ndavuga nti hari igikwiye, nanjye hari tafari nkeneye kugereka ku yandi matafari. Nanjye nkavuga nti dibuze kumwiryana n'ababayeho cyangwa se ku kintu cyabayeho, buri wese afite uko abyita mu buryo bwe. Nanjye hari icyo ngomba gukora mu musanzu wanjye. N'Imana yarampaye, reka tewe bura ntabwo abantu bose bafite impano yo kwandika, sibyo? N'Imana yarampaye impano, yego ngewe ibyo nandika buri gihe ibintu byanjye akenshi ngewe nca mu rukundo. Ni inkuru zanjye ndazandika, nkatanga message nshaka gutanga, kandi nkayandika nyinyujije mu nkuru z'urukundo. Ubwo aho wenda bambaza turi kubicisha mu nkuru z'urukundo. Burya buri wese iyo arimo arahanga agira umwihariko we ubutandukanya n'abandi. Impamvu rero nahisemo kuzayambaranira amahoro ariko mbinyujije mu rukundo ibihangano byanjye, nuko burya ibintu by'urukundo twese umuntu wese normal yarakundanye, n'utarakundanye ariko agira urukundo muri we. Ndashaka kuvuga urukundo rwa sheri shushu runo abana bato bibonamo. Abo bana bato navuga n'urubyiruko.
nimba urureba urabona nk'iyi image iri kuri kino gitabo. Iki gitabo nakise Nyanja, urabona aho umusore n'inkumi bakundanye. Ni ukuvuga ngo umwana uri bukibone ari buza kurikiye iyi shusho iriho, kuko arabakurikiye nyine azi ko ari igitabo cy'urukundo nyine bya bindi dukundana by'abasheri ishusho, ariko n'ubundi arabisangamo, kandi nabisangamo n'ubundi ya ntego yanjye indi buyigereho yo gutanga ya message yanjye y'amahoro, kuko ari buyisangemo. tuze wenda tubwire gikubiyemo iki, cyanditsemo iki, ubutumwa burimo buvuga iki? Ikintu cyanditse muri iki gitabo, ndeka mpere kuri iki cya Nyanja. Iki gitabo cya Nyanja ni igitabo nacyanditse mu mwaka wa 2004 nk'uko ubibona hano. Mu mwaka wa 2004 nararebye, urumva na imyaka 19 ndareba ndavuga ntariko ko mfite umwanya nakwanditse. Igikubiye rero muri iki gitabo ni inkuru y'umugabo witwa Nyanja. Uyu Nyanja nitire kino gitabo ni umuntu w'umugabo nanditsemo hano, ariko ntabwo ari umugabo wabayeho. Urumva iyi ni histoire n'imvanta, ariko mfite ubutumwa nshaka gutanga. Uwo Nyanja rero bikagaragara yuko yakunze umukobwa witwa Umurerwa. Uwo mukobwa witwa Umurerwa akaba yari umukobwa w'umucikacumu wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi 94 mu Rwanda. Umukobwa bikagaragara ukuntu bigaragara ko yari afite uburyo yihishe ukwe, agatatana n'imiryango ye. Abavandimwe be barabica, ababyeyi be barabica, asigara ari twavuga ko ari nyakamwe, asigara ari wenyine, ari umuntu umwe. Yageze aho yifuza kuba inyamaswa kubera umubabaro mwinshi, yageze aho yifuza kuyuye, yumvaga yaratakaje. Ubundi hari igihe uhura n'ikibazo ukumva nawe ubwawe wariyanze. Umurerwa agera aho yumva yariyanze, yumva ariko aza kuza kugira rya rimwe mu kugenda ashakisha n'uwamwakira, kuko urabona ubwo aho ngaho ni ingaruka ya mbere nshaka kugaragarizamo muri iki gitabo. Iyo nayo ni ingaruka ya mbere kugira ngo umuntu agire kwiyanga muri we bitewe n'ibibi yakorewe. Iyo ni ingaruka imwe ya mbere mu ngaruka za Jenoside. Noneho yaje kugira igihe mu kugenda ashakisha aho yaba, aza kuza guhura n'umuntu w'umukecuru. Umukecuru ati uyu mwana ndabona muzi, uyu mwana iwabo bajyaga bangaburira, najyaga mbakorera bakangaburira bakamenya, ati yizere Kibondo. Umukecuru ariko nawe nubwo umukecuru nawe yamwakiriye, nawe ntabwo yaranezerewe, nawe yari afite ibindi bikomere. Uti bikomere biteye bityo. Urumva Murerwa yari yaracitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko icyo byamuteye kuba imfubyi. Arangije noneho ahura n'umukecuru. Noneho rero uyu mukarakitari we nawe namwisende. Noneho uyu mukecuru namwise Nyirandayambaje. Uyu Nyirandayambaje akaba ari wa mukecuru wagize ibyago, noneho ingaruka za Jenoside noneho nawe zamugize incike, zimujyana umupfakazi. Uyu mukecuru we akaba ari mu bwoko bwitwaga ubwoko bw'Abahutukazi. Ubwo yari umuhutukazi, ariko yarashatse umugabo w'Umututsi. Urumva n'abana bitwaga ko ari Abatutsi, kuko umwana afataga ubwoko bwa se. Urumva abamwiciye uwo mugabo n'abana ni bande? Ni basaza be. Ibaze ubwo n'indi ngaruka ngiye kugaragaza, ndetse na bimwe mu bintu byabaye kuri Jenoside, sibyo? Muri Jenoside yakorewe Abatutsi ubuhamya burahari bufatika. Hari nawo unabishatse nakwereka ubwo buhamya, sibyo? Ugasanga umuntu basaza bawe nibo bakwiciye umugabo, basaza bawe nibo bakwiciye abana. Urumva umukecuru yarakomeretse cyane. Ubu ni umukecuru uhagarariye wa muntu wahuye n'icyo kibazo. Urumva biteye agahinda by'ubwabyo. Urumva barabanye rero, wa mukecuru aragenda abana na wa mwana, ariko nyine aragerageza akajya amubera umubyeyi, nubwo nawe atari yorohewe mu mutima we. Ariko nyine agerageza kumuganiriza, agerageza kugira gute amubera nk'umubyeyi. Wa mwana yamwiyumvisemo, barabana. Haza kuza kugaragara noneho niyihutishije inkuru, hari aho haza kugaragara ko uyu mwana hari umusore umukunda akamubenguka.
nyine urumva aramubenguka agiye kuvoma n'ibiki, ubwo abazagira amahirwe yo gusoma ibitabo bazabibonamo byose. Wa musore waje kumubenguka rero yaje kugera igihe amusaba ko babana, ariko uyu mwana akaba hari ukuntu yagiye gusenga akubitana n'umuntu bafitanye isano, mu gihe yatekereza ko yasigaye nta n'umwe afite bafitanye isano, akubitana n'umuntu twakwita mubyara we. Ubwo ari mubyara we, uwo mubyara namwise Ayinkamiye. Uwo mubyara we rero noneho atangira kwanga Ayinkamiye, ubwo nawe yasigaye ari umwe. Urumva barahoberana ati Imana. Urumva abashyize ku icumu rya jenoside bahita bakurira image cyane, barishima barayambirana bati uracyariho, sinarinzi ko ari mwene wacu nsigaranye, sinarinzi nyine. Birabarenga, bararira barangije baranaseka. Urumva umwe abonye umuvandimwe atatekereza ko akiriho, n'undi abonye undi. Communication ya kiriya gihe yari communication igoye, sibyo? Kugira ngo uzajye kumenya ko umuntu agihari n'ibiki, aho babaga barahatwitse, ibyo byose bigaragarira amangaha. Nta tongo no itongo niyo yarijyaho ntiyagenda ngo aryame mu itongo. Urumva byari ibintu biteye agahinda icyo gihe. Urumva ubwo rero ikintu cyaje kubaho nanone, ubwo iyo ni image ya mbere nshaka kugaragaza. Iyo ngiye maze kubwira y'abo bantu batatu ni bimwe, kuko ibyaranze jenoside ni byinshi, ariko ibyo ni bimwe mu byo nakoze bitewe n'ukuntu nashatse kubaka iyi nkuru, shaka kugaragaza agahinda. Hari abiciwe n'abo bafitanye isano bavukana, bakica aho bashatse, bakicara n'abavandimwe babo, sibyo? Hari uwagize ibyago bamwicira se na nyina, bose n'abavandimwe babahora uko bavutse. Noneho haje noneho guhura nyuma yaho, unahuye noneho na mwene wanyu, ubwo ni nyuma ya jenoside, uhuye na mwene wanyu noneho utaruzi ko akiriho. Ubwo noneho ubwo akambere harimo kugaragaza nyine image ya jenoside, bimwe mu byabayemo. Noneho ubwo nyuma yaho, ubwo tugiye nyuma yaho, ubwo niho tugeze ingaruka. Rero wa mukobwa murerwa, uwo mubyara yabaje guhura witwa Ayinkamiye, ntabwo yigeze yishimira urukundo rwa wa musore witwa Nyanja na Murerwa. Kubera iki? Nyanja yari umuhutu. Iyo nayo ni ingaruka ya jenoside, kuko igikomere umuntu afite ntabwo arakira yuko ashobora kuba yabana, cyangwa se na mwene wabo yabana na bwa bwoko bwagize gute, bwamwiciye. Wenda ubwo bwoko bwose ntabwo baba bwarakwiciye, ariko abo muri ubwo bwoko nabo baba barakwiciye. Urumva icyo ni ingaruka. Aratangiye aramurwanyije. Urabona hari abafande bahari beza b'inkotanyi bafashe igihugu, bagize gute ushobora kujya gushaka mu nkora amaraso, ishakire bari abatubohoye. Ariko nyine urukundo, ko ari urukundo, Murerwa ati akabona ariko nimba baranabikoze rwose, ati nta kibazo rwose, ati ntabwo tujya kumera nkabo, ngewe ndamukunda uriya musore. Umukobwa wakunze abakunda bo bahita babyumva cyane. Byageze aho Abanyarwanda simbakomeretse, ni ingaruka kandi tugomba kuzakira kuko zabayeho, sibyo? Nituvuga amateka tuye tuyavuga nk'ukuri. Wa mukobwa yitwa Murerwa, bitewe n'igikomere yari afite yatewe na jenoside, yaremeye abataho kugira ngo ngiye mu byara wanjye umwe twasigaranye mbonye ajye kubana na buriya bwoko bwatwiciye, ndemera uriya mugabo umufungisha. Iyo ni indi ngaruka ya jenoside yabayeho. Abantu bataramara kwiyakira, abantu bataramara kwakira ibyababayeho, bagifitemo n'ihungabana. Hagiye aramufungishije, baramufunze, ati ni interahamwe, ati yarishe, yagize gute. Ubwo hategerezwa ubutabera, kandi ubwo mu kumufungisha amufungisha ko babageze igihe cyo kwitegura ubukwe bwabo. Ubwo urumva no ikintu cyakurikiye ikintu cyitwa ubutabera. Ubutabera burabaye, hakozwe iperereza rimaze kuba, haza kuza kugaragara ko wa musore nta ruhare yabigizemo. Arafungurwa. Mu gufungurwa bariyunze, ari uwamufungishije akamuhimbira bariyunze,
bwa bukwe bwaratashye biza kurangira bunze ubumwe babanye. Isomo ririmo ahangaha rero, iki gitabo urabona cyanditse muri 2004, ariko nubwo nabyanditse muri 2004 si uko wenda iki kibazo cyarangiye, sibyo? Ahangaha nshaka kuvuga ko n'uwo byaba byarabayeho ariko wenda ntibanamufungishe, n'uwo baragize uwo mutima ashobora kuba yarawugize. Ahangaha isomo ririmo nashaka kugaragaza ni ukubabarira, ni ukutagira ukundi agize. Niba bamwe barahemutse abandi bimera nkabo, sibyo? Kuko impamvu nanditse ibi bintu, hari nka bagenzi banjye twatuganira bakambwira ati iyo numvise ngo umuntu n'umuhutu mba numva ndashaka no kumurebesha amaso yanjye. Ubwo rero nukuvuga ngo abantu barahemukiwe pe, sibyo? Icyo gihe urumva ni kera 2004 abantu benshi bakifitemo n'ibikomere, abantu barahemukiwe. Icyo nashaka kugaragaza ahangaha ntabwo uguhemukiye nawe ugomba kumera nkawe. Ubundi niryo somo ryari ririmo cyane, no kugaragaza bimwe mu byabaye muri jenoside kandi bibabaje. Ikindi ikigaragaramo cyane ibi ngibi kugira ngo bajye kwiyunga nuko habaye icyo bita ubutabera bwunga kandi buciye mu mucyo. Ahangaha urumva byarishoye ko kugira ngo ibintu byose bizajye mu buryo kandi bikemuke, uwakoze icyaha abihanirwe, sibyo? Uwo yifashe uko jenoside ntabwo yikozwe, jenoside yakozwe n'abantu, sibyo? Uwabigize uruhare mu buryo bugaragara bikamuhama nabihanirwe, ariko utarabikoze nawe yizira ko ari muri bwa bwoko bwayikoze nawe ngo wayikorewe yumve ko agomba kumwangira ko yaturutse muri bwa bwoko. Icyo gihe nabwo yabaye nk'abandi bayikoze, ntacyo yaba barushije. Ahangaha ubundi ngo niryo somo ubundi nashakaga kwerekana. Reka wenda twe kwinjira mu bitabo byombi, wenda ubwo uzakenera ari buturangiraho ibitabo biboneka, uzakenera gusoma ibyo bitabo wenda kugira ngo abone izo nkuru zombi azajya kubishaka. Ariko byakiriwe gute ibi bitabo? Urumva nk'icyo cyo muri 2004 hashize imyaka 11 byatanze ubuhe musaruro? Umusaruro byarawutanze. Iki gitabo kimaze mu myaka 17. Ariko iki gitabo urumva bitewe nuko ntabwo nta mikoro yarahagije, umwana nkiri n'umunyeshuri yo kupubliya ibitabo byinshi cyane ngo nkora amakopi ahagije, nabanje kugipresenta muri Kibarwa, kirakirwa, abasomyi baki barambwira ati ni byiza, ati hari n'uwambaje ati se kuki wicisha nyine mu mpamvu kuki wicisha mu rukundo, mu nzira z'urukundo. Ndamubwira urubyiruko niyo maboko y'ejo, nirwo Rwanda rw'ejo, sibyo? Iyo urubyiruko rumenye inkuru nk'iyi ngiyi nabo hari icyo bibahindura, ko nanjye icyo gihe nari urubyiruko icyo gihe mbikora. Urumva urubyiruko rwose rugiye rwumva ko umuntu ari nk'undi, rukumva ko ntawe ugomba kurenganya undi uwo yaba ari we wese. Urumva ndumva uwo ni umusanzu urenze no gutanga amafaranga watugeza ku mahoro. Noneho kuvuga ngo uko babyakiriye nta wigeze ambwira ngo cyanditse nabi, ngo barambwiraga bose ati courage. Izo courage bamaye rero kwenda nandika gutyo nizo zatumye nandika ibindi bitabo kugeza nubwo nagize nyine kuri iki gitabo nise ugira amata wabisaba. Kuko amateka ya jenoside nayo na jenoside ni menshi cyane, ni maremare cyane, wakandika ntiwanasoza. Nibwo rero haje kuziramo kino no kitwagira amata wabisaba. Nacyo inkuru zacyo nayo ni inkuru y'urukundo, nayo yerekana no n'ingaruka za jenoside. Gira amata wabisaba yo nayo kanye kugira mu make kuri teye. Gira amata wabisaba nayanditse muri 2010, ariko nongera mbere cyayi igitabo cy'inkuru ndende, nyuma nza kuza kwijyamo n'ikinamico nijyana mu marushanwa ya Art Rwanda ubuhanzi mu cyiciro cyayo cya kabiri, niho nayi presence. Iyi gira amata wabisaba yo ukuntu ivuga yo nashatse kugaragazamo ko umuntu agomba kugira ubumuntu, kuko ni bya nsubiye inyuma gato nyine nakubwiye ngo hari uwarokotse, uwo warokotse nawe afite uburyo yarokotsemo. Nukuvuga ngo yarokowe nande? Yarokowe n'utarahigwaga, kuko ari kuba higwawe ntabwo ari kubona nawe uburyo amuhishamo, sibyo? Aha rero nkagaragazamo inkuru, hari umuntu nise gira amata n'uwo nise bisabo. Uyu gira amata yari umunyeshuri yiga muri kaminuza, yiga muri secondaire, aza kuza kwigishwa n'umugabo
uwo mugabo wamwigishije yaramurutaga cyane. Uwo mugabo namwise Profeseri Jabo akaba nyine Jabo yageze aho kwigisha bikamunanira muri iryo shuri. Ati ariko hari umuntu mbona, ati mbona umuntu ariko ati kwigisha bikanga, ati nkumva amaraso arahagaze. Umwana nawe akajya abwira mugenzi we witwa Bwiza ati iyo turimo kwiga histoire, ati prof wa histoire birananira kwa kuntu mukunda, ati niko tukunda umusaza kuko yaramurutaga cyane. Ati ukunda umusaza, niko tukunda umusaza uri umwana. Bigera ngaho Jabo akazi karamunanira kugakora, biramunanira umwana nawe bikamunanira kwiga gukurikira mwarimu bikamunanira. Umwana agenda akunda umusaza, ariko mu by'ukuri si umusaza nyamusaza nuko yamurutaga cyane mu myaka. Umugabo nawe ndakunda umukobwa cyane. Ati hari umuntu wari fiancé wanjye mbere ya jenoside, ati yari afite umukono nk'uriya mwana, yari umuhanga nk'uriya mwana. Ubwo mwana avugaga nigira amata, kandi ubwo muntu yitwaga Bisabo. Ati abantu barasaba gasa n'umukono bakavuga kimwe bakagenda kimwe. Nibyo byatumaga rero wa mwarimu agenda agakunda wa mwana no niba ko ari mwarimu wakumva ahubwo nawe aramukunze cyane. Ati kandi ubu ndari fiancé wanjye. Igihe yigaragaza ko igihe cyaje kuza kugera mwihutishije inkuru, wa mwana akarangiza secondaire, noneho wa mwarimu akaza kuza kuzurana wa mwana wundi wari umwarimu we. Bamara kuzura wa mwarimu we akazifuza kubana nawe. Uwo mwana wundi yarabaye ati yari imfubyi yari iki. Uwo mwana uburyo yavutsemo nukuvuga ngo nyina yagiye kwihisha ahantu amutwite. Nyina yarahigwaga mu gihe cya jenoside, ajya kwihisha ahantu amutwite. Uburyo yahageze ati yarirukanse nyine interamwe zibirukankana, we yibona ageze mu rugo rw'abantu atazi. Abo bantu ntibamwirukankanye cyangwa bamuvugiriza induru nk'ibyo tuzi byagiye biba, abantu bakavugiriza induru abandi ngo ntabwo babazi. Bamwakiranye umutima mwiza. Wa mubyeyi aza kuza kujya kunda ari handi yagiye kwihisha. Aho agiye kwihisha ahabyarira uruhinja. Interamwe zabaza ngo urwo ruhinja rirangana urwande, bakavuga bati ni umwuzukuru wacu. Abantu bafite uwo mutima ni abantu bake cyane. Ubundi nayo njya kwandika iyi nkuru ngira amato Bisabo, nashaka kugaragaza cyane ya famiye yagiye igakira umuntu utwite en plus uri guhigwa nta n'ahantu bamuzi, bakamucumbikira bakamuhisha akahabyarira. Iyo kintu utawari kugenda wumva agaciro kabyo. Umwana akahavukira bakamurerera, umwana batazi ngo aravakagana he. Ariko ubwo haraho ngaragaza yuko wa mubyeyi wahabyariye ntabwo yagize amahirwe yo kurera rwa ruhinja, bitewe nuko interahamwe ngurane zaraje muratubeshye urwo ruhinja twamenye ko ntago ari urwanyu, atahubwo ahangaha ni umuntu uhihishe ufite uruhinja. Ariko ngo aho bari baramuhishe mu nzu y'inkoko, aca inyuma aragenda, batari bamenya aho yihishe, aragenda aratorongera ataza ahagana, agwa mu kigo cy'ababikira b'abataliyani. Ndiko nabyanditse muri iyi nkuru. Umuntu burya yema ko inventer histoire ayinventa uko ashaka, ari kugira ngo iyi histoire igire sens. Urumva nkuko ariko tuzi ko abantu n'ubundi ngo nshaka kugaragaza ko kiragiye kenshi abantu bahungiraga mu bigo by'abihaye Imana. Niyo mpamvu navuze ngo reka mbyita ababikira b'abataliyani mu nkuru. Aza kuza kugera aho noneho ababikira bagiye iwabo baramujyana, aragenda abayongiye gutyo, no kuvuga ngo ntiyongera kumenya amaherezo ya rwa ruhinja rwe. Hahandi rero bandi basigaranye babandi batahigwaga bareze wa mwana, baramureze arakura ariga neza, bakamubona nk'uwabo kuko niba bazi naho nimba na nyina kiriho cyangwa atakiriho. Profeseri Jabo byaje kugera aha ajya gukora masters. Agiye gukora masters, mwibutse ko yasize yambitse impeta wa mukobwa. Ageze i Burayi ahahurira na Bisabo wa wundi wari baramubujije amahoro. Mwe yarabuze. Wenda twihuse muri rusange iyo nkuru ubutumwa burimo ugaragaza, ushaka kugaragaza bufitanye isano na jenoside ubwo n'ubuwe. Iki nshaka kugaragaza rero nyine muri iyi nkuru bifitanye, bakanze mbigusobanurira gato. Ubwo amaze kugenda aho yahuye na Bisabo, baje kugarukana mu Rwanda, asanga wa wundi Bisabo wa mbere ya jenoside wari fiancé we niwe mama wa mukobwa yaragiye kwepuza. Urumva yaragiye kwimaria
n'umukobwa we yaje kubana n'umwana we, yaragiye kubana n'umwana we atazi ko ari umwana we, kubera yuko jenoside yasanze Bisaba twite, ariko urumva umuhungu nigeze amenya ko Bisaba yabyaye, uri kubyumva kuko bitewe na jenoside amakuru nta yari ahari, umuntu ntiyabonanaga n'undi. Rero njya kwanza kuri iyi ngiyi, icyo nshaka kwibandaho cyane muri iyi nkuru, nashatse kugaragaza icyo bituma umuntu ni iki, sibyo? Jenoside ni ukuvuga ngo ahangaha nakanguriraga abantu ugomba gufata umwana wese nk'uwawe, sibyo? Kandi nanone abantu hari ikintu abantu bagira muri bo, sibyo? Ntabwo nje gukomeretsa abantu, ariko ukuri tukuri, sibyo? Ari ukuntu umuntu ajya gutwumva aravuze ngo abahutu bose ni intera hamwe, ntabwo abahutu bose ari intera hamwe, kuko hari abantu barokotse, kandi warokotse wese yarokotse kuko hari uwamuhishe, wenda si wese ariko abenshi barokotse ko hari umuntu wabahishe. Uwo muntu waguhishe rero reka tumushimire, sibyo? Reka sosiyete nyarwanda imushimire. Abo bantu ngira ngo se wowe wenyine nabivuze, kugira ngo bitwa abarinzi b'igihango banahembwe ku rwego rw'igihugu na Perezida wa Repubulika, babambitse imidari kubera ko abarinzi b'igihango. Abo ngabo bari muri iyo kategori uri kuvuga, bahagararira abandi benshi. Hanyuma reka dusoza ikiganiro, ugire ubutumwa uha abanyarwanda ku bijyanye n'iyo myumvire cyangwa se ku kwimakaza amahoro n'ubumwe ushyira mu nyandiko zawe. Igira ubutumwa uha abanyarwanda ukurikije uko ubibona nyuma y'imyaka 27 jenoside ibaye, kubona abantu bakivuga yuko akiri ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'ivangura. Igira icyo ubwira abantu kuri icyo ngicyo, ndetse abantu bakwiye gusigasira amahoro, gusigasira ubumwe gute ukurikije uko ubibona? Uko mbibona rero njyewe nkurikije igihe tumaze, igihe gishize jenoside yakorewe abatutsi ibaye kuva 1994 kugeza mu mwaka wa 2021, njye mbona hari intambwe imaze gutera. Urumva icyambere ngende no kwa kantu waruvuze ko gushimira abantu bahisha abandi biye cya jenoside kabarinzi b'igihango. Urumva ngiye iki kintu nyandika na cyanditse n'ibyo bintu bitari byaba, bisobanuye ngo leta yari yarebye uko nanjye ndeba, sibyo? Ibyo ni byiza. Icyo nshaka kubwira abanyarwanda bose ni ikintu kimwe, nitugira ubumuntu. Teo abantu ibyo bapfa biruta icyo bapfana kiruta icyo bapfa, sibyo? Ni ukuvuga ngo windeba ngo utubone ijambo Liliane, ndeba ubona umuntu, ndikurira ngo mitemo na Teo, nimbanze mbona umuntu, sibyo? Umuntu ni nkundi, umunyarwanda nareba umuntu amubone nkundi. Kwirwa ujya kubaza ngo ubwoko bwa kana ntacyo ushaka kumarira, kwirwa ujya kumenya ngo uriya ngo aturuka he, ibyo nta kintu bishobora kutumarira. Ibyo ni ibintu bitudindiza, sibyo? Ibyo ni ibintu bitudindiza, nicyo kintu nabwira abanyarwanda, sibyo? Kandi jenoside yarabaye, ntago yikoze, ifite abayikoze. Wayikoze natera intambwe, nakomeze. Hari abatangiye gutera iyo ntambwe, sibyo? Ariko ntago bihagije, sibyo? Hari abakiyipfobya, ngo uyipfobya sarayipfobya gute, ko ibintu ntago byikoze, ibintu bifite ababikoze, sibyo? Ariko nanone uwayikorewe nareka inzika ntagihesha ubwami bw'ijuru, natanga imbabazi, ariko imbabazi nta muntu uzihakira umuntu imbabazi, ariko ubwira umuntu ibyiza cyo gutanga imbabazi. Iyo utanze imbabazi uraruhuka mu mutima, sibyo? Reka rero Liliane gushimira kuri ibyo bitekerezo, wenda tuzakunda tugana no ku zindi ingingo zitandukanye zijyanye n'ibihangano byawe wenda mu bihe biri imbere. Nashimira buri wese wakurikiye iki kiganiro, kandi nawe nakubwira ngo courage mu bijyanye n'ubuhanzi bwawe. Wenda twavuze ku kwandika ibitabo, hari igihe bigendanye n'ibihe turimo, ariko nitujya kuvuga ku bijyanye n'ubuhanzi bwawe, amakinamico n'ibindi, ubwo niko tuzinjira mu byo bihangano, kuko nanze ko tubijyamo cyane kuko wenda bishobora kuba bidahuye n'ibihe turimo byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Urakoze cyane, naho butaha. Sam, urakoze namwe.